Minsi yashize ubwo mwiza sana sekere Martine ararangije amashuri yisumbuye yaranegera aranga ati papa mfite umusore wanjye nihebeye nakunze nifuza ko twazabana nawe ndetse nawe nifuje kuzamubereka umunsi runaka umunsi we yambwiye nk'uyu nguyu ndavuga ati njyewe na madamu hano Madalena umuhungu wanjye w'imfura ngo utayiga ndetse n'umukobwa wanjye mwiza sana sekere Martine kugira ngo duhure bakire umukwe nifuje ko rero nawe umusaza w'inyangamugayo duturanye n'inshuti yanjye uzakwakira umukwe wanjye ubwo nibahinguka uraza kubanyakirira ubahe ikaze mu rugo rwo kwa rwe wanjye kugira ngo ibindi tugende mu mwiza rwose nanjye nabanza gushimira ariko n'amasanga ubona ni kwihuta uwo mukwe wacu ntabwo turi kumubona ntabwo tuzi ahaturuka ndabona amasaha yagiye rwose uko byatsi kose amasaha bari baduharegereje ahubwo natuma umusore wanjye akareba ko hakurya mu misozi baba bari hari kutureba bashaje kutureba
rwose bashitse bahire muri sanga rwose hano kwa muzehe turure aye muri sanga rwose hanyuma icyo kurya ndakeka twagihaye umugisha rwose babizaba abasaza umugisha turawuhana rwose nakinjira neza mukagira icyo kurya tukaganira rwose mukatubwira amagenzi ariko mwabaje kiri mu nda rwose ugize ngo yes we What? Jesus is Lord! Hey! What? Jesus is Lord! Hey! What? Jesus is Lord! Hey! I'm going to go to the house.